kwica wenda kwishyura ona toro dufaranga dukeya pe sina amafaranga menshi ubumva umuntu abera nayo mukiye toro dufaranga dukeya uratubona ukajya mu kabari utahadushise ntikwa kwiteranya n'abaturage gusa nakiye Kuri uyu wa kane tariki ya 18 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka 2020 ku cyicaro cya polisi ku Kicukiro polisi y'igihugu yerekanye bamwe mu bitira inzego z'umutekano mu ishami rishinzwe ibinyabiziga byo mu muhanda bafashwe bitira ko ari abapolisi bakuru batanga impushya zo gutwara ibinyabiziga za burundu driving license naho abandi muri bo bafashwe nabavuga ko ari abahuza bahuzo mande zombi kandi ngo banakurikirana gahunda y'ibyangombwa kugeza bibonetse Uyu n'uwiyitaga afande Jerome Nshimimana anasobanura uburyo beskorokagamo bamwe mu baturage afande Jerome Nshimimana aho byaturutse ubundi natangiye nanjye nshaka ibyangombwa umuntu aza kumuza n'uwo bita Ivan muha amafaranga 550 kugeramo ibyangombwa ariko aza kunderega ibyangombwa sinabibona kuri byangombwa nibwo hashize igihe arambira ati se ati ki byangombwa byabuze ati byanze wazazanya umuntu nawe ukaba wazagyuza nabantu tukagabana nawe ukaba ukaro kwagaruza amafaranga yawe ndamubwira nti se birashoboka ati birashoboka rwose uzagyuza umuntu atanze amafaranga tuzajya tuyagabana gambere muzanira umuntu atanga amafaranga 200,000 cyo giye amaha amafaranga 70,000 nza guhora n'undi nane bita pasine niyo ni kubona abagenda bakurukana gutya nawe turamenyana nawe arambwa ati se ko ibintu bishoboye wagiye nanjye umbwira nka guha ukama nanjye nanjye tugatigana kubona uriya muhunga Ivan ari igisamba azajya nakubye ntabwo nta kibazo nabitangiye mu kwezi kwa karindwi bitariki 10 nibwo nagize ibiki nahuye hari umuhungu ushiti yanjye w'igitarama witwa Isaac ndamumuha nawe amuha amafaranga 550 arayatanga tukajya tugabana nibwo nyuma nyine nagiye mpura nabo bakambwira ati si ati nawe wagiye ubigenza gutya na gutya nawe ukara ko wabona amafaranga kubona uri ambasaderi wacu wagiye nawe wazabyize ukazajya nawe tukazajya tuguha nk'umuntu mukaba mwakorana kuko impamvu nta muntu wabwira ngo nzaguha ibyangombwa mutaziranye biba bisaba ko hagomba kuba hari umuhuza uri bubahuje uziranye n'uwo muntu akabahuza nawe ariko akwizeye kuko waza ati uwo muntu uramwizeye 100% akavuga ati ni fande wanjye ndamwizeye namwizeye nta kibazo ibintu azabikora birangize aguhamagare ugende bifate amakimbirane gihaza aza mu gihe cyagiye mwahanye cyarenze yaguhamagara ukamubeshya nibwo atangira gutekereza yuko ibintu wenda wamuriye nitwa Mose Patrick iyi groupe y'abeskoro nayinjemo muri corona hagati nayinjiyemo igihe batangaga ukazi yo kugenda umuntu ku giti cye kuko babanje kudufungirana ubundi nakoraga mu kabari ndi umu waiter nza guhura n'uwo nita bose wanjye ari we witaga Fande Jerome ambwira yuko nyine yatanga ko twakoresha ubwo buryo akajya atanga tukabwira umuntu ko yamuha perimi yo gutwara ibinyabiziga none ngewe uruhare rwanjye muri iyo groupe cyangwa se kuri boss ngiye nashakaga umuntu ukeneye perimi namwumvisha ko mfite umwafande tuziranye wamuhereza perimi ubwo uwo muntu namara kubimwumvisha nkamuha nimero z'uwo nita gafande ariko nukwiyita kuko ntagara umwafande by'ukuri amara kumeza nimero bakavugana akamubwira ibisabwa amara kubimubwira akamuca amafaranga yo kwiyandikisha bitewe n'uburyo yaganiye na akumva ubushobozi afite akumva buri kimwe cyose uko kimeze akamuca amafaranga yo kwiyandikisha ubundi akamubwira kandi amafaranga yose azayatanga ari uko aje gufata
kategori yiwe. Noneho ubwo nyuma y'ibyumweru bibiri akamuhamagara, yamuhaga ibyumweru bibiri akamubwira ko ibye yabirangije, yitegura ubwo kwitegura no gukusanya amafaranga bavuganye, nta giciro kibaho. Igiciro biterwa n'uko yumvishe umuntu ubushobozi afite. Ko aganira n'umuntu akumva ubushobozi afite bagacirikanya, agiye yamucijana bitewe n'uko yumva nyine amafaranga yabona vuba mu buryo bwihuse. Akamuhamagara akaza ku muhima, yahagera akamubwira yuko amuhereza agenda akabitsa amafaranga kuri mobile money, yuko mo imbere ntatamuha amafaranga likide, haba harimo amakamera n'ibiti byose bishobora gutuma babakeka nyine kubera ko aba ari diru bakinnye. Yamara kuyabitsa kuri mobile money amubwira ati ohereza ayo mafaranga wowe. Yamara kuyohereza nyine ohereza ayo mafaranga, then urahita winjira uze ufate icyangombwa cyawe ngende hano muri biro. Ariko mu by'ukuri ntago abariyo, gusa ni uko aba yamuhamagaye akaza ku muhima, buri wese akumva yuko nyine n'ubundi ku muhima ariho urwego rushinzwe gutanga ibyangombwa rukorera, yagera akamukoresha muri iyo sisiteme akamubwira ati ohereza amafaranga, numara kuyohereza ndaguhamagara winjire. Yamara kuyohereza akahita akuraho telefone cyangwa se akamuhamagara, atayikuyeho ashobora kumuhamagara akamubwira ati okay, habaye ikibazo hano urihangana, ndabona wenda ukura n'uwo nita bose wanjye ariwe wiyitaga Fande Jerome, ambwira yuko nyine yatanga ko twakoresha ubwo buryo akajya atanga, tukabwira umuntu ko yamuha perimi yo gutwara ibinyabiziga. Noneho njyewe uruhare rwanjye muri iyo groupe cyangwa se kuri bosi, njye nashakaga umuntu ukeneye perimi, namwumvisha ko mfite umwafande tuziranye wamuhereza perimi. Ubwo uwo muntu namara kubimwumvisha nkamuha nimero z'uwo nitaga Fande, ariko ni ukwiyita kuko ntago ari umwafande by'ukuri. Namara kumuhereza nimero bakavugana, akamubwira ibisabwa, namara kubimubwira akamuca amafaranga yo kwiyandikisha bitewe n'uburyo yaganiriye nawe akumva ubushobozi afite, akumva buri kimwe cyose uko kimeze, akamuca amafaranga yo kwiyandikisha, ubundi akamubwira kandi amafaranga yose azayatanga ari uko aje gufata kategori yiwe. Noneho ubwo nyuma y'ibyumweru bibiri akamuhamagara, yamuhaga ibyumweru bibiri akamubwira ko ibye yabirangije, yitegura ubwo kwitegura no gukusanya amafaranga bavuganye, nta giciro kibaho. Igiciro biterwa n'uko yumvishe umuntu ubushobozi afite. Ko aganira n'umuntu akumva ubushobozi afite bagacirikanya, agiye yamucijana bitewe n'uko yumva nyine amafaranga yabona vuba mu buryo bwihuse. Akamuhamagara akaza ku muhima, yahagera akamubwira yuko amuhereza agenda akabitsa amafaranga kuri mobile money, yuko mo imbere ntatamuha amafaranga likide, haba harimo amakamera n'ibiti byose bishobora gutuma babakeka nyine kubera ko aba ari diru bakinnye. Yamara kuyabitsa kuri mobile money amubwira ati ohereza ayo mafaranga wowe. Yamara kuyohereza nyine ohereza ayo mafaranga, then urahita winjira uze ufate icyangombwa cyawe ngende hano muri biro. Ariko mu by'ukuri ntago abariyo, gusa ni uko aba yamuhamagaye akaza ku muhima, buri wese akumva yuko nyine n'ubundi ku muhima ariho urwego rushinzwe gutanga ibyangombwa rukorera, yagera akamukoresha muri iyo sisiteme akamubwira ati ohereza amafaranga, numara kuyohereza ndaguhamagara winjire. Yamara kuyohereza akahita akuraho telefone cyangwa se akamuhamagara, atayikuyeho ashobora kumuhamagara akamubwira ati okay, habaye ikibazo hano urihangana, ndabona wenda urihangana ndakubwira uko ibyangombwa byawe bikugeraho, amurinda kwinjiramo kugira ngo bitateza akavuyo. Yabona wenda hageze igihe cyo kugira njyewe amushatse, wenda n'urugero nk'ubu njye naba narashatse, ubu arampamagara akambaza ese wa mufandi wamaye ko nari maje kumwishyura none bimeze gute na gute. Ahubwo inti rero
cyoroshye vayo reka nguha amafaranga utege none nge nzasigira mbikurikirana ubwo bikagumya muri iyo process yo kumurega kumurega mpaka arambiwe nta wundi buryo naho nta byangombwa muhereza nukumunyanganya gutyo gusa nta cyangombwa ngaba harimo afande jobe eh arimo nubuhe muri aba ngaba wo kwinshise no wambaye ishati wo kabiri kumpori uri kumwe n'umpori none we jome niyo boss wawe eh Ajya kangahe sofa kuri buri action. Buri action twaragabanaga. Mwari maze gutira abantu bangabangaye. Ubwo ngo twari tumaje nayimaje abantu umuntu wari maje kuduhemba numwe kuduha amafaranga likide. Kangahe? Yaduha amafaranga 350 niyo twanafatiweho ayo ngayo badukutanye. Nabo bita nshuti Patrick. Mwari watubwiye wari maze kubaruwa. Yari? Parijini. No, muri gatsibo. Se baba fashe ryari. Bafashe ku itariki 10. Giyorereje. Safandina. Mohozi. Kurina ise. Yenitwa ni Nsaba Zaidi. Nibyo zina byanjye bwite. Nsaba Zaidi. Ubwo ni afande Jerome. Hanyuma uratubwira uko byagendaga kugira ngo witwe afande Jerome byaturutse wowe bidusobanuye neza birambure. Aho byaturutse ubundi natangiye nanjye nshaka ibyangombwa. Muhima buri wese akumva yuko nyine n'ubundi ku Muhima ariho urwego rushinzwe gutanga ibyangombwa rukorera yagera akamukoresha muri iyo sisiteme. Kamuga ati ohereza amafaranga numara kuyohereza ndaguhamagara winjire. Yamara kuyohereza akahita akuraho telefone. Bakomeza bavuga ko abatekamitwe babaye benshi aho baburira abantu muri rusange ngo nubwo bo bafashwe ariko hanze abamamye baracyahari ni benshi banasaba n'imbabazi muri rusange. Urebye wenda nk'igihe naba amezi na make nambikoze naba wenda amaze gukora wenda nka 1,500,000. Inama natanga ku rubyiruko bagenzi banjye ni uko ku mpande zombi ari ushaka ibyangombwa namugira inama yuko yajya agana wenda nk'amahita yikora kwiga akajya kugeza hamwe akenda ishaka akajya kugeza hamwe agakora kuko abajura babaye benshi. Babaye benshi pe wenda ari n'abandi bataraza benshi kubihitira bino bintu ni benshi. Ntabwo navuga ngo nitwe twenyine twafashwe. Umuvugizi wa polisi CP John Bosco Kabera yavuze ko ibi bikorwa by'ubujura bushingiye kuriganya bisiga isura mbi polisi y'igihugu bikagira n'ingaruka mbi ku muturage muri rusange. Ngira ngo twabanza tukareba ahubwo uko ibyo bakora bishobora gusiga isura mbi polisi n'ingaruka bigira ku baturage babikorera. Ngira ngo ni ikintu gikomeye cyane ngira ngo abantu abanyarwanda bagomba kumva kugira ngo nabo ejuwe kubyirohamo cyangwa se be kubijyamo. Urumva umuntu umwana nkuriya w'umusore w'urubyiruko guhaguruka akavuga akita chief inspector of police cyangwa se umupolisi wa ufite iyo peti nyine kuri urwo rwego akavuga yuko azajya abaha perimi cyangwa se abavuganira agashuka abaturage bakamuha amafaranga ni ikintu gikomeye cyane kirahesha izina isura mbi polisi kirahesha izina ribi ariko noneho n'uwo yiyitiriye kugira ngo abantu bajye gufatwa ndagira mbabwire yuko bishaka iperereza riba rimaze igihe. Tubona amakuru nk'uko tugenda tubivuga buri gihe hari abaturage hari abanyarwanda b'inyangamugayo batanga amakuru gukurikirana abantu ukabanza ugakurikirana umupolisi ugashaka amazina y'uwo mupolisi ugasanga ntabaho kuzarinda ugera kuri aba bantu nk'uko wababonye hari n'abandi bagishakishwa birumvikana ariko bitwara igihe ariko rero bafashwe mu minsi ibiri ishize kandi n'ibyo bakoze barabyemerera amazina bitaga abapolisi uburyo bambiraga abaturage
uburyo bariganyaga abaturage babaka amafaranga nabyo birumvikana nabyo barabyemerera bakaba rero bazahanwa igitabo cy'amateka kigena kivuga ku byaha n'amateka muri rusange abihana ingingo y'174 ivuga yuko umuntu wese witira icyo atari cyo akaba yariganya undi ashobora kuba yahanishwa igifungo kitari hasi y'imyaka 2 kitari hejuru y'imyaka 3 n'amande aba kuri miliyoni 2 kugera kuri 5 birumvikana rero yuko abantu bazahanwa gusa icyo twabwira abanyarwanda nuko babiciko bakabireka ni batoya n'urubyiruko bakwiye gukora ibindi bintu byabagirira akamaro aho kugira ngo byitirire inzego bakora amakosa bariganya abaturage bagende bajye ku muburoko cyangwa se banafunga igihe kirekire nka kiriya ntacyo yomariye n'abaturage bayaduha ntabwo twakubwira ngo twahawe na runaka ubundi hari ubwo abaturage bayaduha ubundi hari ubwo tubona byanditswe n'itangazamakuru namwe nk'uko dukorana ubundi hari ubwo tubyumva mu biganiro abanyamakuru nyine batanga hirya no hino abaturage batelefona buriya twebwe tuba dukurikira ngo twumve uburyo nyine abantu babona polisi cyane cyane yuko mu nshingano za polisi ifite n'imitwe cyangwa se na za departement n'amashami ashinzwe kugenzura uburyo abapolisi bitwara ibyo abaturage bayivugaho bavuga batitwaye neza urumvikana rero iyo tumenya amakuru nk'ayo turakurikirana niyo mpamvu rero dusaba buri munyarwanda wese kuduha amakuru ariyo yose kuko iyo dukoze iperereza tugasanga ari umupolisi yahanwa ariko niyo dusanzwe nk'abaturage ari nk'aba ngaba nabo barahanwa cyane cyane bakabira abandi ntangarugero yuko batagomba kwivanga mu kazi ka polisi biyitirira icyo batari cyo Perimi kubona perimi biroroshye twabivuze inshuro nyinshi kubona perimi ni uburenganzira bwa buri muturarwanda bwa buri munyarwanda uri hano mu gihugu kandi biroroshye iyo ugeze ngira ku myaka 16 ubona perimi iriya yo gutwara imodoka by'agateganyo iriya uba wize amategeko ukayatsinda mwarayibonye yuko twatangije santire hirya no hino cyangwa se ibigo aho abaturage bazajya bajya bagakora izo perimi bagasoma amategeko bagakora ibizami barangiza bagahabwa ibisubizo ako kanya waba utsinzwe ugasubiramo iyo urangije rero wiga imodoka uharangiza nanone ugakora ibizami ibyo rero byose ubwo buryo buriho abaturage rero bakwiye gukurikiza izo nzira zemewe aho kugira ngo babe bagira ikibazo mu by'ukuri cyangwa abandi baturage cyangwa ibisambo biba byabariganya biba ry'amafaranga yabo nta mpamvu akomeza yibutsa abaturage muri rusange ko kubona uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga ari serivisi ifungura umuturage wese kandi ko polisi y'igihugu yanafunguye amashami menshi byo gukuraho ibizamini anibutsa abaturage muri rusange no kwitandukanya no kwitirira icyo batari cyo Janvier Kamanzi Semigabo, PTN TV, mu mujyi wa Kigali.